Hello guys, tugiye kureba update nshya StarX iduhaye. Ubushize twaberetse uburyo wabasha guhuza wallet yawe na StarX. Uyu munsi noneho baduhaye update nshya, bari kutubwira ko tugomba gukora update ya application kugira ngo tubashe kubona feature yo kubasha guhindura wallet. Mu gihe washyizemo wallet nabi, ubu buryo buragufasha gutuma wallet yawe wongera kuyihindura ugashyiramo indi. Nibyo tugiye kurebera hamwe muri iyi video y'iminota mikeya. Nta kindi uri bukore, urabanza uze ukore update ya application. Uraza urebe ko bagusabye kuyaupdatinga, ndumva babisabye abantu bose, uraza uyaupdatinge. Uraza uyaupdatinge, hanyuma utegereze irangire. Ikimara kurangira urahita uyifungura. Mbibutse ko ubushize nta buryo bari baduhaye bwo kubasha guhindura wallet, ariko ubu ngubu gusa bari badutangarije ko bazabuduha ubwo buryo bwo kubasha guhindura wallet. Nibyo tugiye gukora noneho. Tukimara kuyaupdatinga, turahita tuza hano kuri utu turongo dutatu, turaza tudukandeho. Tukimara kuhakanda, nanone tugaruke kuri iki gice cya wallet kino. Guys, nkwibutse gukanda like kuri iyi video, murabizi ko update zose mba ndi kugerageza kuziba. Uraza ukande hano kuri wallet, ahangaha handitse wallet, uhakande. Okay, ukihakanda urabona wallet twari twashyizemo ubutaha, dore niyo ngiyo irimo. Gusa mbibutse ko iyi wallet ugomba kuyihuza na BEP20 cyangwa se BNB Smart Chain. Nuramuka uyihuje n'indi network itari BEP20 cyangwa se BNB Smart Chain, icyo gihe coin zawe bavuga ko uzabasha kuzibura. Icyo nicyo cyitonderwa cya mbere. Ugomba guhuza na BNB Smart Chain cyangwa se BEP20 mu magambo y'impine. Okay, urabibona hano ubusanzwe hano ntabwo habagaho igice cya edit. Kanze ndaje nkibereke. Hano iyi ni wallet twashyizemo ubushize. Noneho hano hasi ho twe twayishyize ahangaha, hano niho tugiye kugerageza gushyiramo indi wallet. Mu gihe washyizemo wallet nabi cyangwa se warashyizemo ibitari byo, hano niho ubasha kubihindurira. Guys, nkwibutse nanone ko ugomba guhuza na BEP20. Okay, twinjiye muri MetaMask, ngiye kubereka ku bice bibiri, MetaMask na Trust Wallet, twihuse. Hanyuma nugera muri MetaMask, uraza ukande hano hejuru, hano hari aka kamenyetso ka copy. Ndabona MetaMask bari no kunsaba kuyaupdatinga, reka tugakureho, ndaza kuba nyaupdatinga. Okay, uraza hano kuri aka kantu gasobanuye copy, kano ko mu nguni kariya ko hejuru, aka kano hano ni muri MetaMask, ndaza kubereka no muri Trust Wallet. Okay, numara kuhafungura uze urebe kino gice cyanditseho BNB Smart Chain, iki ngiki BNB Smart Chain cyangwa se BNB Chain, iyi ngiyi. Hanyuma uze ukopiye BNB Chain, kano niko uraza gukopiya kano. Make sure ko ariyo uri bufate. Nufata indi itariyo, coin zawe uzazihomba, uzazibura. Ugomba gufata rero BNB Chain cyangwa se BNB Smart Chain. Okay, hanyuma nitumara gufata copy, urabona ko turagakopiye, turahita dusubira muri StarX, muri application ya StarX nimwo turi busubire. Reka dusubiremo twihuse. Turaza tuyifungure nanone, turebe hahandi hasi. Hano hasi urabona ko hari irimo, urabona dore ngiyi irimo. Iyi ngiyi tugiye kuyikuramo, turaza tuyikuremo gutya. Urabona umakinge sure ko twose wadukuyemo, nta na kamwe gasigayemo. Umakinge sure ko wabikuyemo byose nyine, kugira ngo utaza gukora amakosa ugasanga ubikuyemo hari tumwe dusigayemo. Uze guhanagura mpaka twose udukuyemo, hanyuma uze ukandemo hagati, ukore paste, ushyiremo ya yindi uvuye kuzana. Hano ni ku muntu wayishyizemo nabi cyangwa se wakoze amakosa. Ku muntu wayishyizemo nabi, nawe iyo washyizemo uramutse utayizeye wahindura ugashyiramo indi cyangwa se ukongera ukabikora bundi bushya. Okay, numara kuyishyiramo urahita ukora save. Hano handitse save address niho uri buhite ukanda gutya. Urabona ko ndahakanze gutya, barahita bakubwira ko wallet yawe yabaye saved cyangwa se yabaye sasa yagize ute, yagiyemo. Okay, urabona ko iyi wallet yacu yarangije kujyamo nk'uko uri kubibona, yabaye saved, urabibona, dore ngiyo turangije kuyishyiramo. Ndakeka ari ibintu byoroshye, nta muntu byabasha kunanira. Noneho urabona ko hano turagasoje, reka tujye muri Trust Wallet. Ku bantu namwe mukoresha Trust Wallet, hano ni ku bice byombi, Trust Wallet na MetaMask hose. Aho wakoresha hose muri Trust Wallet na MetaMask, urakenera BNB Smart Chain cyangwa se BNB Chain. Okay, tuze muri Trust Wallet, urayikandaho uze hano ndi gushyiramo password. Okay, hanyuma numara kugeramo uraza urebe ino BNB Smart Chain hano, iri jambo ryanditseho BNB Smart Chain, ndakeka muri kuhabona hano. Uraza urikandeho, hanyuma numara kurikanda uze ukanda hano receive, hano receive. Gusa urabikora kuri nuze kuri chain imwe, ntabwo urabikorera muri nuze muri wallet zose, ni chain imwe. Niba ukoresha MetaMask, urakoresha MetaMask, niba ari Trust Wallet, urakoresha Trust Wallet. Mbega ugomba gukoresha kimwe muri byo, ntabwo ugomba kubikoresha byose, utagira ngo ni byose, ni kimwe muri byo. Okay, turaza dukuremo iyo dusanzemo, hanyuma dushyiremo Trust Wallet. Gusa njye ntabwo ndi buyishyiremo bitewe n'uko njye MetaMask niyo nkunda cyane, bitewe n'uko ni nayo inyorohereza iyo ndi kubasha kohereza amacoin, niyo ibasha kunyohereza kurusha Trust Wallet. Urabona ko ni ibintu byoroshye cyane. Iyi update yari iy'ingenzi cyane, bayishyizeho nona, ndavuze reka nanjye nyibahe kugira ngo mutaza gukora amakosa mugashyiramo ibitari byo. Guys, twongere dusubire mu zindi video rero. Niba ukeneye kuza muri group ya WhatsApp, aho muri description.